jungle. Aha nkuko dusanzwe tugira abatumirwa bagiye batandukanye hano mu karere ka Rwamagana ndetse no mu nkengero z'akarere ka Rwamagana kuri uno munsi nkuko twari twarabasezeranyije kuzajya dutaramana n'abatarama bafite icyo twakwita nk'umuco batanga ubutumwa bw'umuco ubu tukaba dufite muri kamera za F1 TV twa dufite umugabo dusanzwe tuzi ho ku izina rya Yesu ariko araza gutangira twibwira bya kinyarwanda indangamirwa y'inganzo y'Imana yagabiye umunezero maze wompana n'umugisha rusimbe rw'umusore rusine rw'imfi zirukara rw'umuhungu ruhogo rw'umuhozi rwangiza mirira rwa muhanda ngabo mu muhanga w'umuheto umuhundo yazaramira resuri ndabura sari isenge ntiyasokerwa amazi bayeka komeswe ni hova inkoko ziragara inzira ndayiharira abesha bagisobanura abanyabwoba ndurute ndurute kandi n'ubushaka butagira imbeho ubundi abanyabwoba ntidutabarana ndi umugabo utaragaharuro ndi umusore utari igikangisho nshimishwa nuko ndukunsa niko nseka ninge rugara nitwa mushinzi imana Rashid Yesi komera wa mfure niko hanyuma rero turi kuri studio muri studio za F1 TV tukatugiye gutaramana nawe urabyumvute nishimiye ku ubutumire bwanyu nge ndi umutaramyi n'ubusanzwe iyo ndi mu rwuri mba ndubutahira n'abandi mu gitaramo hano umutaramyi naje gutaramana natwe twizeye ko turi bwaze gutaramana n'abafana ba F1 TV kuri kamera za F1 TV tubabwira ngo mukomeze mukore subscribe mukore share comment kugira ngo dukomeze tubane namwe mu minsi igiye itandukanye kandi tubizeza yuko mushinzi Imana Rashid nk'ikigano tujye gutangira impano yanjye mu cyiciro cyo twise amateka ndetse n'umuco umuco nyarwanda ese iyo tuvuze umuco nyarwanda ubona bitandukanira he n'umuco ubu dufite hari umuco wa kera n'umuco mushinzi imana Rashid nkuko dusanzwe dutaramana nawe umuco wa kera n'ubu bitandukanira he umuco turimo uyu munsi dufite amahirwe yuko dufite igihugu cyiza kirimo kutugaruramo ariko ubundi warurimo utakara nsaba abantu bose bafite aho bahurira n'umuco kuwusigasira bakawubungabunga nk'uko ubuyobozi bw'igihugu bubyifuza ni ukuvuga ngo dufite imico uyu munsi y'amahanga menshi imico ya Kenya Uganda Tanzania Amerika Afurika Diside n'ayandi mahanga n'Uburayi bitewe n'imbuga nkoranyambaga cyane cyane usanga urubyiruko rwo rurimo gutakara cyane kandi nyamara nirwo duke dutegerejeho urwanda rwejo twifuza niyo mpamvu tubasaba gukurikira imbuga zibaganisha heza ariko nyamara ntibagire bate ntibatakare ku muco muco w'igihugu rero ni umuco mwiza ugira ururimi ruduhuza ngira ngo ibyumva mu ndirimbo y'igihugu buriya mu biri bimwe mu birango by'igihugu indirimbo y'igihugu iza ku mwanya wa mbere niyo mpamvu rero dufite umuco mwiza duhuriyeho twese nk'abanyarwanda kandi tukiraho naguciye mu ryo uvuga umuco wa kera nge mbona kuri nge mbona umuco w'ubu ngubu ugeranyije n'uwa kera umuco waracitse ubivugaho iki cyangwa se wowe ubibona ute niyo mpamvu nyine turimo kubwira urubyiruko ngo bareke gukurikira imico y'amahanga bagoroke ku muco gakondo kuko umuco wa kera wari ufite indangagaciro ukagira na kirazira niyo mpamvu bisanga mu itorero ry'igihugu ndetse bigakwira no mu matorero ndangamuco kugira ngo za kirazira tuzimenye tuzisobanukirwe tuziziririze hanyuma bitume abanyarwanda b'ukuri kuko uyu munsi nujya kureba urasanga urubyiruko rwinshi cyane rwaratakaye ku muco urakoze cyane bivuze ngo nawe uremeranwa nanjye ku muco wacitse ariko nkanemera neza ko urimo kugaruka kuko ufite abawugarura uragaruka ute se uragaruka kubera yuko twabigishije twabahanuye twabahuguye
kuko nta nubwo mwari mwatakara cyane byo gutuma umuco ugenda burundu. Ariko hari ikintu bita umuco gakondo. None akaba n'icyo bita viziyo. Ibyo bintu iyo bigereranyije usanga hari viziyo iri kugenda iganza umuco wa kera. Kandi koko nibyo. Mu mateka tuzi ko kera hari kondisiyo cyangwa se uburyo bajyaga bitwaramo. Ubu ngubu niyo ubwiye umwana atamata avahe avuga ko amata ava ku igare. Ese sinzi uburemere mwebwe mubiha nk'abantu baba bashaka gusigasira umuco. Niyo mpamvu twabihagurukiye kandi tukanabikangurira n'abandi. Ni nayo mpamvu hariho ibitaramo bitandukanye. Ni nayo mpamvu hagiye hariho cano nyinshi ushobora gukurikira kugira ngo ubashe kugira. Erega byose biva ku bumenyi. Buriya uyu mwana uvuga ko amata ava ku igare ushobora gusanga ise umubyara na nyina umubyara n'abari abaviziyo nk'uko urimo kubivuga. Kubera iki? Ntabwo bafite ababashije kubigisha. Umuco rero urigwa. Umuco w'igihugu ugira uko utwarwa. Niyo mpamvu ku bitaramo biranyura ku maradiyo, biranyura ku binyamakuru, ibitabo birahari, keretse ahubwo uyu muntu utabyitayeho. Kandi nawe nicyo gihombo cye. Ariko niyo mpamvu bigomba kugaruka. Ubu ngiye kuguha urugero. Nko muri Yego Center ya Rwamagana bagiye kunguka yuko bagiye kujya bakurikirana ibitaramo live. Ababyina babyine, ababisobanura babisobanure, tuzitabaza n'impuguke. Ariko urubyiruko rwo mu Buganza bamenye intandaro y'Ubuganza. Akarere k'Ubuganza kuki kitwa Ubuganza? Icyo twagarura cyari gitakaye ni igiki? Aha. Twigishije. Yego. Abantu bose twabahaye umuco. Twabigishije umuco nyarwanda uburyo wagiye ukwirakwira n'uburyo wagiye ukura. Ariko se ko dusigaye tubona umuco waratakaye cyane no kugeza na hahandi mu muco wimbitse naho hari ireme rigenda ritakara. Urugero ugasanga kera habagaho ubukwe n'ubu buraba, nta n'ikizabuhagarika kuba. Nubwo hari benshi bagenda bavuga ngo nta myaka ijana nta gikwe, ariko se kuki kera abatahira bazaga bagatarama hanyuma abasaba bagasaba hanyuma twajya kuko tukumva nkivugiye muri radio byo biba byagenze bite? Urakoze kumbaza ikibazo cyiza. Ni ikibazo cyiza mbajije, ariko iki kibazo tugisangiye n'abantu benshi. Ariko twebwe nk'ababa muri uwo muco ntabwo twemera ko wacitse, ahubwo twemera yuko ari ubumenyi bukeya abantu babifiteho. Ni nayo mpamvu twahagurukiye kwigisha no gusobanura tutabyina gusa. Nko mu manzi ntago tubyina gusa, dufata umwanya tugasobanura icyitwa amasano, tugafata umwanya tugasobanura inka icyo ari cyo. Aba batahira kera bazaga kuvuga amazina y'inka n'izo nka bazireba, uyu munsi ukaba uvuga ko iri muri radio. Ni amahano yagwiririye igihugu cyacu, inka zirashira. Ariko uyu munsi dufite amahirwe yuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagaruye umuco wo gutunga, arongeraha agaciro abatunzi, aranavuga ngo munorozanye, ahubwo utunze nyinshi akaba atabasha guhaho bagenzi be arashaka ko zizashira. Kandi ntago ari byo, na za nka zigira amazina yazo. Ni nayo mpamvu umunsi tubyigisha abana bakiri batoya, uhereye ku banjye b'imyaka 8, 10, 15 n'abo tubyinana, tubabwira agaciro k'inka n'inkomoko y'inka. Ese ubona hari icyizere ki cyuko inka zitazongera kuvugira muri radiyo, ahubwo zizajya zica mu marembo? Ni amarembo. Hanyuma zikaza bakazivugira amazina ku buryo buri wese azabona ati umuco ni umuco. Impamvu uyu munsi urajya gusaba umugeni mu rugo rudatunze, hanyuma ni nayo mpamvu wumva yanka kuyibona biba biri bugorane. Ariko none kuki badafata amafaranga ngo baya
bayaguremo inka ize ahubwo ikibazo kiri kuri ayo mafaranga urumva ni ibibazo bibiri abantu batarimo no gusobanukirwa ni ukuvuga ngo uyu munsi niba buri rugo rugomba kuba rutunze nawe nujya gukwa uzakwa yanka bibi kimenyetso cy'urukundo n'indangagaciro z'igihugu none kwa n'amafaranga ariko hari igihe arya amafaranga bayabara mu nka nubwo uwo munsi baba batarabasha kuyirambagiza cyangwa bayigura ariko nkanjye nk'iyo ngiye kuvuga amazina y'inka uyu munsi ko njye bandayavuga njye ubikubwira ndanacanira kugira ngo bigaragare ko ari ikimenyetso cy'uko urwo rugo rukwiye gutunga kuko igicaniro nicyo kimenyetso kigaragaza ko urugo rurimo inka nkangurira n'abandi ariko ntibazankopere ariko niyo bankopera baba bankopeyeho byiza ngaba n'ubwari mu bwiza rero ese nk'umuntu uvuze mu kinyejana cya 2021 gutyo ni iyo uvuze amazina y'inka tukumva ngo amahamba ntabwo babasha kumenya icyo ari cyo amazina y'inka ubundi ibyo byaje bite bimeze bite ubundi amazina y'inka bagite ni ibisingizo ni ibyivugo byazo ni nk'uko umuntu yivuga ibyo ni ibisingizo by'inka hanyuma amahamba n'indirimbo zazo hari n'ibyo bita rero imyoma hari indirimbo z'inka zivuga bashokeye cyangwa se zitashye ariyo bahazamo amataha y'inka ibyo nabyo tuzagenda tubisobanura mu bitaramo uko bigiye bitandukana kugira ngo abantu babashe kubisobanukirwa ariyo mpamvu nakubwiye ngo abantu bafite ubumenyi bukeya ku bigiye gukorwa ni nayo mpamvu hazamo amakosa ariko bizagenda bikosoka kuko hari abagomba kubibungabunga no kubisigasira uranyuzwe kuri icyo ngicyo ubwo twabarizaga bari inyuma kuri screen za iPhone TV bakurikiye aha turi kumwe na Mushinzimana Rashid tuzi ku izina rya Yes mu kare ka Rwamagana akaba ari umutahira akaba n'umuyobozi w'itorero ndangamuco n'umuyobozi w'indangamuco Imanzi ariko kandi mu rugaga rw'amatorero ndangamuco mu Rwanda ninjye ukuriye Liga y'Iburasirazuba mu mbyino gakondo urumva ko uyu munsi twabashe gutarama gutaramirwa n'umutarama n'umutaramyi n'umutaramyi ubibungabunze erega ikinyarwanda kimwe cyagira kitunanira twinjira mu ndimi z'amahanga ngiye kuvuga no kunoza ururimi rw'ikinyarwanda ubwo tuzakuzana mu manzi tubashe kukwigisha rwose cyangwa tuguhugure muzaduhugure rero niyo mpamvu tukiri muri ibyo harimo n'ihanga murimo mu muco ihanga murimo mu muco nuko uyu munsi wa none ahangaha uzi kuvuga ayo mazina y'inka neza imyoma neza yabimenye ku buryo bwimbitse ngira ngo uyu munsi biramutunze iyo ni ihanga murimo hanyuma rwa rubyiruko ruvuga ngo ntabwo rufite aho rukorera akazi ntabwo rufite ibyo rwabasha kwiga ubwo ndimo ndabwira abantu barangije umwaka wa gatandatu wa secondaire urumva bashobora kwegera umusore witwa Jean Claude Jean Claude uzamubona cyane hano muri Yego Center Rwamagana muri yigisha abantu byinshi bitandukanye kuri ICT gukora amaradiyo gukora amatelefone ibyo bintu biratanga amafaranga menshi ukabasha kwiyishyurira kaminuza ariko ntabwo bashobora kuba batamuzi nzababwira ngo baze bandebe mbegereze Jean Claude cyakoze cyane ku bufasha dukomeje guha urubyiruko rugiye rutandukanye rwumva yuko ko ntacyo bifite rukora kandi hari byinshi bitandukanye byatuma bakiteza imbere ndetse bagakomeza gushakisha ejo hazaza aha Mushinzimana Rashid rero nk'uko twakomeje kuganira dutaramiye abakunzi ba iPhone TV turagira ngo utubwire unadutandukanyirize amahamba n'amazina y'inka aho bitandukaniye mu kubivuga reka mbanze mbisubiremo neza yego ngiye guhera ku mahamba arizo ndirimbo z'inka uraducishizeho twumveho gato uzazurebe indahangamirwa iyabaganwa baganje zikuka nyamagana abagabo bayivugana ibigwi n'umubera birori ndavuga inka y'igitare gitengura nzira
ndavuga ya nyirurugo yimanye inka n'inkomere ngaje zazana n'imbanza rugamba ya murima ndibori hatse ibigarama ibiganiro bingana n'abageni mama inka we